ngabo ukimarara muri ngucya ntabwo gucumbitse ukimukorera muri ngucya hambaye amapeti ukimwakwiga muri ngucya abantu b'abagabo izi wacu zibaye uwa ndabaga n'abagabo batari ibibari abo nari ntegereje nk'umukiro iyo mukeye mpemuke mpemuke abo nari ntegereje ibikorwa bagaragiye wumiriza ngo uyobore dore bubitse imitwe nk'intama kandi abashoreye ushoreye imbaba ukimugendera muri ntibucya abantu b'abagabo ukimwarara muri ntibucya ntabwo mucumbitse ukimwakura muri ntibucya wambaye amapeti ukimwakwiga muri ntibucya abantu b'abagabo uyu munsi navuguse umuti abakuru n'abato mwese munyweho ikubitira mu busiga bw'amaso utegereze neza nk'iyo mwerekeza undi nawe umusige ku maboko igobotora ingoyi baba bohesheje uramenye muntu izuba ryaka kandi abahisi n'abagenzi mubayeho ukimugendera muri ntibucya abantu b'abagabo ukimwarara muri ntibucya ntabwo mucumbitse ukimukorera muri ntibucya wambaye amapeti ukimwakwiga muri ntibucya abantu b'abagabo mukomere cyane umukunzi wanyu Makonda agarutse nk'uko nabibabwiye ndagarutse ndagira ngo tuganire ariko ntabwo ndibuze gutinda cyane muri iki kiganiro ariko kandi hari impamvu itumye nza nk'uko byagaragaye mu kiganiro cyatambutse hari umuntu rwose wohereje ubutumwa avuga ati rwose Irimine yarakoze ikintu rero nshaka ko tuvugana uyu munsi tutabeshyanye hashize imyaka ingahe abantu babo ngo bari gukina politiki abantu bakaza ngo dukure ubutegetsi kandi abo bantu bafite amakuru babitse abo bantu bazi neza ko hari abantu bari kuborera muri gereza hari abashinzwe ibyaha batakoze abo bantu nibo twuzuye hano ariko iyo Mako ahagurutse akabivuga FPR ihaguruka igashinga imizi n'imiganda hanyuma niba ari imiganda n'imizi ntumbaze hanyuma Irimine yabivuga ati reka data uyu nguyu we tugomba kumushakisha n'abi bose tukabashakisha hari abantu baturamye muri opozisiyo buri munsi ngo bari gushaka umuti bazi neza impfu z'abantu birirwa barira bahogora abantu bibaza babo bagiye abantu baryamye ku makuru barangiza bakakubeshya ngo baje gukina politiki ngo baje gushaka ngo impinduka reka nongere numve ubutumwa bw'uyu mubyeyi kugira ngo namwe mubwiyumvire hanyuma tujye tuvugisha ukuri tureke kwirirwa duta umwanya dushuka abanyarwanda ngo hari ibyo turimo ninde utazi na ruhi mu bantu bakoranye n'inkotanyi mu bantu bari bari hariya abo zabeshye ko zaje kubacungura ninde utabizi ariko aka kanya mubiryamyeho ariko ibyo muryamyeho n'ubundi niyo marira yanyu ye Irimine rwose nkamukuriye ingofero n'abandi bameze nkawe ariko kubona umuntu abangaje kurwanya agatsiko adashobora kukubwira n'umunsi n'umwe icyo bapfa mukamubona muri opozisiyo ntazahingutse n'umunsi n'umwe ibyo yabonye uwo muntu aba ari kukubeshya kuko niwe waduhejeje mu kaga mwaramutseho Mako nakorereje audio sinzi niba wayibonye hagati aho narindi kukubwira nti ubuhamya bwa Irimine ubushize bwavuze kuri ku muryango wanjye ni ibintu twige tutigeze tumenya nubwo rwose umuntu yabikekaga ariko ntabwo twari twarabonye igihamya rero Irimine amaze kuvuga ubuhamya bwe yuko azi hariya mu rugo iwacu mu Rwanda n'amahano inkotanyi zahakoreye akaba yaragize n'ubutwari bwo kuvuga amazina y'ababikoze umuryango wongera urifuza kuvugana na Irimine kandi turamushimira cyane ubutwari yagize
rero buriya kwa ko nyine kwa kane urabizi na kuntu bajya biriza ngo umuntu ngo yibutse ngo ibiki n'ibiki imana ibaha imbaraga n'ubushobozi bari abantu bature nabo ibyaha byabo igihe kiki bitarabakomerana gwe muri audio ya mbere nagusaba na contact za irimine kanawe ngushimiye ubutwari n'ubugambo uriho ubwo bigushobokeye wabwira irimine ko nduwo mu gatenga ko ibyo yahavuze ibyo yavuze byerekeranye ibyo yavuze mu buhamya bwashize ayo mahano yabereye iwacu mu rugo yuko umuntu yabikekaga ariko nta gihamya azi tukaba twifuza kuvugana nawe rwose umboneye contact za irimine byanshimisha cyane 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 no kwitwa mbese imana nawe kandi guha umugisha kubw'akazi ukora kubw'ubwitange mwese mugira mukomere ku rugamba imana ibane natwe twese nawe kandi imana igufashe nawe kubw'ubwo butwari wagize nabwo kunyoreza iyi audio hari abantu benshi cyane njyewe njya nibaza bikanyobera ubu turi mu mashyaka igihumbi avuga ko ari gushaka impinduka ariko narababwiye ngo nta politike iryamye ku mirambo byo narabibabwiye muri RNC huziyemo abantu bakoranye n'inkotanyi ibyo barabizi baza bo abishwe ku mwarataga mwaraganiraga mu miryango yanyu mutahutse mukavuga muti hariya twahabonye inzu hariya twahabonye isambu hariya abantu babagaho hantu bagiye kuri gushaka urwanya ikibi muri FDU inkingi huziyemo abantu bazi ibyo bintu muri guverinoma harimo abantu ukabana n'umuntu mu ishyaka adashobora kukubwira na ruhi na ruhi ibyabaye ahubwo mako ryagi ry'ejo nibyo riri kuvuga ibyo ryarabutswe kandi ibintu byarakozwe muri abategetsi muri abayobozi muri ibiki mukuze mubizi mufite n'umwanya w'inzanga mufite umwanya wo gukunda mufite umwanya wo kurengera abantu mufite umwanya wo kurenganya ariko ugasanga abantu bari kwivuruguta ngo bari gushaka impinduka aka kanya baravuga umuntu nyamara uriya muntu ashobora kuba akorana na leta y'u Rwanda bamwe bati ibyo byihoreye nyamara uriya muntu ashobora kuba ari umwicanyi dukurikije aya makuru byihoreye bimwe na rimwe tukibeshya cyangwa tukabeshyira abandi kubera ko abafite amakuru muyaryamyeho mwarangiza ngo muri kurwanya FPR kandi muri kurwanya FPR mu nyungu zanyu kugira ngo ibintu bihinduke mubone uko musubirana ibyanyu mubona uko mwongera kugabana neza nkaba nshimiriye umubyeyi watanze iki gitekerezo akavuga ati rwose ushimire irimine abandi barega tujye tureka kubeshyana ninde muntu ushobora kumbwira ko mu bantu nkotanyi zitije mu bantu bacitse ku icumu usibye ko bishuka naje gusanga aribo bahuta ahubwo imbere y'inkotanyi abazabeshyaga ko zarokoye kuko umugiye kumbwiza ukuri ko nta kantu na ruhi uzi ukicara muri opozisiyo buri munsi watanze ibitekerezo ariko bagera aho umuntu runaka ahabera ubwicanyi ukaruca ukarumira tujye tureka kubekenya mwagize ibihe byiza byo kuganira na ziriya nkotanyi mwagize ibihe byiza byo kugishwa amanama bamwe muri mwe ndetse barihoreye kubera amahano yakoreye imiryango yabo abandi bari bazi neza ko abatekinisiye bahari abandi bagendaga gihoreye batazi ibyo bakorewe ariko nyuma muri iya minsi inkotanyi ziri kubazengurukana zibifotoreza zibabwira ko zabacunguye zibabaza ngo uburyo mwarokotse hari amabanga menshi cyane mwagiye mumenya uburyo abantu bagiye bicwa aha sinshatse kuvuga ko nkingiye ab'interahamwe zishe interahamwe zishe abantu ariko ntitukajye tugira isoni zo kuvuga ko muri izo nterahamwe hari harimo interahamwe nyamukuru interahamwe zatangije icyo gikorwa arizo za FPR abo bantu bose ugasanga ngo kagame ngo yagize ibi ngo FPR yagize kandi ibyo bintu ubizi neza warangiza ngo uri gushakira amahoro igihugu nta mahoro rero mu gihe uryamye ku iyo mirambo narababwiye ngo nta politike iryamye hejuru y'imirambo ubwonko butekereza gutyo
ubwonko buryamye hejuru y'imirambo ibitekerezo biryamye hejuru y'imirambo ibyo ntawo byatugeza niyo mpamvu ugema ko nababwiye ko nta kintu na kimwe nshobora gusiga nkurikije ibyo mbona aka kanya murebaho u Rwanda ruri kubera ko ntabwo mwigeze mushaka kuguri kugaragara benshi bashatse ngo abahutu ngo bongere basubire ku butegetsi kirazira kiragiye gusica abahutu ngo abatutsi bagifashe kirazira amafuti butegetsi bwari bushingiye ku gihutu twarayabonye amafuti n'ibyaha ndetse birenze urugero rw'ubutegetsi bwaje bwitwaje abatutsi ariko ari ubutegetsi bw'amabandi twabonye ibyo gukora turi kureba nuko buri kurangira turi kureba n'amanyanga birirwo bakora buri munsi ikimbabaza nuko muri iyi minsi biragaragara neza ko bya bigo by'abahutu buri gihe niko inkotanyi zikora ubu zigezemo aho abagabo zafashe b'abahutu babandi bantu kamazina gusa zibashyizaho ngo niyo bari kugaragara mu gihugu gute perezida wa sena gute bamporiki gute Jean Marie Vianney aribo bantu bari guseruka mu gihugu buriya murabona muri kiriya gihugu nta bandi bantu bahari ariko munyabwenge yaravuze ngo bafata ibitekerezo by'ubugoryi bakabereza ibigoryi kugira ngo bibitangaze nibyo ibi bihe turimo umuntu uri kwigaragaza cyanuka ngo ni umutegetsi bikagaragara neza ko ari uri kujya imbere rindira muraje mu byishyure ko bamenyereye kubashora ndabyibuka n'ubundi mu minsi ya nyuma ya yangoma n'ubundi abagabo baritoye ngo bagiye gusinya n'inkotanyi abahutu basinyana hagati yabo naho zirarengana amasezerano ntayo zasinye mujye mukanura murebe none ubu ngubu rero harageze ko za nkotanyi n'ubundi ngende kubibona ko igihe kiraje n'ubundi za nkotanyi zitangire zikimaze amaguru baravuze ngo abahutu barirutse oya namwe muraje mwiruka ariko mwe ntawe muziruka mujya kuko nababwiye ko inyandiko amafoto n'amajwi ubu ngubu biraboneka biragaragara birabitse icyo nakwibutsa rero FPR nireke gusaza imigeri isaza imigeri ngo igiye mubwiye kubwira abaturage ko mako yanga ubutegetsi ko mako rwose ari umuntu mubi nkuko nabivuze mu kiganiro cyatambutse ntabwo nanga igihugu cyanjye nta n'uwakunda bweye kundusha iyo bweye iri ahantu Imana yayibitse abantu benshi cyane ntibayizi ariko ndibuka ko inkotanyi zayikoresheje nabi musahura Burundi mujya kwica abantu i Burundi ndabizi neza ko n'inzira yaboroheraga mujya muri Congo aka kanya rero mwabanyabwemwe ndabizi ko bamenyere kuza kubatora ngo mujye kurwana ndabibuka baza kubayoragura ngo mujye kurwana muri Congo mujye gucukura amabuye y'agaciro kuko munana yazi mwirinde hatagira uwo baza kubeshya ngo agiye kurwana na FDL na FRN mwirinde mubyemere ku munwa ku mutima muzi aho mugomba kurwanira n'umuturage aba bantu badushyizeho urusyo ku ijosi batubera amaboko imugongo ntibashaka imishyikirano ntibashaka amasezerano ntibashaka kumvikana ndagira ngo mbabwire ngo rero bohereze abana babo n'abajenera n'abakoroneri n'abamajoro bohereze abana babo namwe muyabangira ingata kuko akarere gashobora kuba isibaniro murantunga ariko kandi nibutsa abantu bari muri opposition tureke kubeshyana tuvuge ukuri tureke kuryamira ikibaba gukingirana ibibaba hari ikintu kimwe njya mvuga nk'abantu ariko byanashoboka koko kuko bamwe muri twebwe burya aba ba RDF cyangwa se ababafasha aba financing nibo batuma batavuga ukuri nkagira amahirwe yo kukoma ko ndibya nkimara nkisifurira nkikinira nta muntu umbwira ngo nguze kuvuga ibyo ya ubutumwa banyoherereza nubwo ariko kandi ducane ku maso kugira ngo ibyabaye bitongera kudukoraho bijyane na banyirabyo murakoze reka mbasigire aka karirimbo n'ubundi kama ko ubundi turongera kanze nkarebe ubundi murantunga ariko ndahamya ko atari ya corona niragakorwa n'iminsi kanze ndeba ku karimbo kanyu ubundi turangize iki kiganiro na hejo Anyone?
cy'umufiti hahamuka ariko namwe mwabigize mu ruhare yabanze kuzayihinduye intama abazikureba bunga urugi kuyita warabakanga namwe mutiyego kanura murebe atabata mu manga fata umujuje mu kubita hasi ndetse niyo ntabwo ari intama ukimugendera muri ntibuca bantu b'abagabo ukimwarara muri ntibuca ntabwo gucumbitse ukimukorera muri ntibuca wambaye amapeti ukimwambika muri ntibuca bantu b'abagabo Hey.